mu mukenyero w'ubururu bacinya kadiho. Bamwe mu banyamuryango ba Interclub intwara rumuri baragenda berekeza ku meza ariho umutsima wategure gukatwa nk'ikimenyetso cyo kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 uyu muryango uje bari muri guverinoma abigize kuyibamo nabo bashaka nyuma z'ushinzwe madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame washinze akabari nawe uyobora umuryango w'Interclub intwara rumuri numwe mu bakasiyo gato imbere y'imbaga abantu 200 bitabiriye ibi birori barimo n'umukuru w'igihugu mu ijambo yavugiye muri birori byari byitabiriwe n'abanyamuryango ba Interclub n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragajeho ko buri bumwe ari byo byagejeje igihugu mu icuraburindi rya Jenoside yakorewe Abatutsi kandi ashimangira ko Abanyarwanda badakwiye kurangara ngo ubu bumwe bumaze kubakwa bube bwabaca mu myanya y'intoki hari umuntu wajya gutukunda kuducira umugani utanga urugero rwiza rutuma umuntu yumva natubira umugani muzi isenene guruka abantu barya bari abazifata barazifata mwabonye ko bayifata akayishyira mu container gapfundikira kaza zikuzura mari nyinshi tubira ati isenene bazishyira muri iyo container buriya iyo iyo zirimo ziba ziryana buri usanga zimwe zacitse amaguru izindi zacitse mababa kubera ko hagati yazo ziraryana akatubwira atari ko buriya ati zibagirwa ko hari umuntu umwe uzitegereje wazifashe uri buzishyire ahazishyira akazi karanga yarangiza nyine baka urumva rero ubwenge buke nk'ubw'isenene iyo bigeze mu bantu abantu bakajyaho bakaba ukariya nari ko buriya hari ugutegereje hari abandi murabaza ariko tugiye aha tukora ibyo twikora umwe bukatuburamo tukaryana tukagira hari ubategereje we uraho nezerewe uzi ko udutegereje ku munsi mukuru we akatwikuza ku birori kuri twe tuza hanyuma nka dizata rwose ushatse wabireye gutyo umukuru w'igihugu yavuze ko nubwo buzi ko ari ukubasaba ibikomeye ubuyobozi busanga bacite ku icumu ari bafite ubushobozi bwo gutanga imbabazi hagamijwe kubaka ahazaza h'igihugu kikarenga kumenyekana mu bibi ahubwo kigakomeza kwamamara mu byiza nk'uko bimeze muri imyaka 22 ishize ubwo nitwe bireba kugira ngo uburemere tubuganishe ku example nziza ku rugero rwiza kurusha urwa tubayeho mbere nta byinshi twahindura by'icyo gihe ariko twahindura n'iryo zina bitewe n'uko twagaragaje aho tujya tugana rero Unity Club membership yayo abayobozi bayo nagira ngo mbashimire imyaka 20 ntabwo ari mike ubwo mukomeze ubwo mugende mugana mu zabukuru neza mukomereze aho ngaho umuryango w'Interclub intwara rumuri washinzwe muri Gashyantare 1996 ukaba ufite abanyamuryango basaga 150 ubuhamya butandukanye bugaragaza ko abanyamuryango ba Interclub intwara rumuri babaye intangarugero mu komora umuryango nyarwanda ibikomere basigiwe na Jenoside yakorewe Abatutsi no gusigasira umusingi utajegajega w'ubunyarwanda isabukuru y'imyaka 20 ya Interclub intwara rumuri yahuriranye n'ihuriro rya 9 ry'umuryango ryafatiwemo imyanzuro igamije gukomeza guteza imbere uyu muryango no kurushaho kwimakaza gahunda ya Ndi Umunyarwanda Jean-Pierre Kagabo, Televiziyo Rwanda, i Kigali.